Tshisekedi akayitangira inzira yo gutuma ibintu n'u Rwanda bigenda neza. Mm. Akayitangira kubera ko nta yandi majwi akeneye kandi nimba ari umuntu uzagorwa no guhindura itegeko nshinga kwinosi ni Tshisekedi ntabwo azoroherwa no guhindura itegeko nshinga. Kandi nibwira ko no mu bintu azagerageza ibyo ntibirimo. Ibyo ndabibona biri very obvious. Niba agize amahirwe ibyo bya kudeta biri kuvugwa ntibibi. Tugira amahirwe koko ayo makuru yuko General Tango Foro yaramuhitanye abe arayo ku ruhande atari byo. Ayobora ino manda irangire. Ayiyoboye neza mu buryo butuma atarwana n'u Rwanda nkuko yari yatangiye babana neza agakomereza ku mubano mwiza afitanye n'u Burundi buriya na Uganda ntabwo babanye nabi cyane agakomereza n'izo SADC umuntu wa musimbura uwo ari we wese yaza yadatangiye gusobanukirwa ikibazo kiri muri Congo yaza noneho no gutegura uburyo bwiza bwo kukirangiza byadatangiye koroha. Ibihe byiza kuri wowe udukurikiye uri hirya no hino mu Rwanda n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino. Uyu ni Yves Nkuye mu Ruge, ni nako channel yitwa ni Nkuye mu Ruge Yves Official. Njye uri kuri kamera ndi Imana Nakiza Théogène umenyereye Ukwezi TV, ariko ubufatanye bw'ibigo byombi bukomeze busagambe cyane rwose. Ntabwo meze nabi, mfite umutekano mu gifu no mu bwonko. Ubwo nanishimiye kukwakira hano bwa mbere. Banza hano nagize umugisha wo guhura n'abandi bakuru banjye mu mwuga batari wowe. Ubwo rero nanjye uyu munsi ndakwakira, ariko twari tunaburanye tewo. Twahirukanaga muri COVID. Kabaruwa nakwandikiye warakabonye. Nakabonye rwose, uzi ko twanakavuga niho nabanje gukemanga ibikanditsemo kubera izindi nari nagiye nandikirwa zikantera impungenge, ariko naje gusanga ari ubuhoro kandi narabikunze. Ubutumwa bwandebaga nagize icyo mbukoraho. Buriya icyo ukora ku kintu hari n'igihe bisaba kutagira icyo ukora. Yego. Hari umwana umwe yagiye yateza umutego mwarimu we, aramubaza ati mwari umuntu yaharwa azira ikintu atakoze? Mwari Mateo yari bishoboka ati rero ntabwo nakoze homework. Ati kandi ubwiye ko umuntu atahanwa azira ikintu atakoze. Ati njye rero sinakoze homework. Karamaze kumbwira ko umuntu atahanwa azira ikintu atakoze. Hari n'igihe rero usanga kugira icyo ukora ku kintu ari ukutagira icyo ukora. Hari n'umubyeyi wabwiye umwana we ngo kuvuga kwiza ni uguceceka, none ahita abaza umwana we ati ibyo urabitekerezaho iki umwana agaceceka? Yazanye inkoni ati nkagukubita undi atukampora iki rero? Ndakubaza icyo ubitekerezaho ukansuzuguruza icyo ndi cyo? Ariko njye nacecetse kandi kuvuga kwiza ni uguceceka. Kandi ngo rero kuvuga kwiza ni uguceceka, ariko muri kano karere ntabwo abakuru b'ibihugu bacecetse baravuze. Hari umunyamakuru mugenzi wacu ukunda kuvuga ngo bakoresheje baba muri bino barandika. Bo rero nabo rwose yewe abantu bakoze mu ngoto baravuga, abakuru b'ibihugu muri kano karere ndavuga u Rwanda ndetse n'u Burundi na Congo, ariko cyane cyane ibyo bibiri mvuze bwa nyuma Burundi na Congo. Reka tujye cyane mbere na mbere kuri Congo. Nyuma y'uko Tshisekedi atorewe kuba umukuru w'igihugu, abari batanye nayo mu matora baravuze, bamagana ibyavuye mu matora. M23 yo umuvugizi wayo tuvugana yarambwiye ati dufata Congo y'uko nta leta ihari kuko ihari yaritoye. Koko se? Yego. Congo ni kanisisi Munyarugero. Hanyuma Moise Katumbi abatawe muri yombi. Amaze gutabwa muri yombi umuvugizi bati akagira ikintu abaca Tshisekedi uzabyishyura. Ibi bintu muri kino gihugu cy'abaturanyi biraza kuba ibihoro. Navuga ko twabifata nka kumwe amazi ari bari ku ziko ari gutogota. Bavuga ngo temperature yageze kuri point d'ebullition. Ejo nibwo twabonye ko imodoka za gisirikare n'igipolisi zagose urugo rwa Moise Katumbi Chapwe. Atemerewe gusohoka, ni ukuvuga ngo ni kwa kundi bavuga ngo umuntu afungiye mu rugo. Kandi ubwo ibyo bikaba mu gihe cyo gutangaza amajwi ya burundu yuwatsinze amatora. Moise Katumbi Chapwe ni umuntu wabaye wa kabiri inyuma ya Felix Antoine Tshisekedi, ndetse akontestinga ibyavuye mu majwi. Yego. Aba nyekongo batari bake baba mu bakandida nabo nkubwiye AFC ryahuriro M23 ubwayo ntabwo byavuye mu matora babyemera. Ntabwo kubyemera ni kimwe, buriya amatora tujye tuvugisha ukuri
ibihugu byo muri Afrika amajwi asohoka nayatowe biza bihuye neza ijana ku ijana ni mbarwa. Memo sintekereza ko naba batwigisha demokarasi yabo niti y'ubutindi ubu bwabo bikunda n'isa abanyamerika mu mibare batoye Biden cyangwa batoye Trump. Nambere kujye cya Trump bari batoye Hillary Clinton perezida wa Trump ejo bundi batora Trump perezida wa Biden. Ku isi hose kuvuga ngo nyamwinshi ng'abaturage turi miliyoni 8 ngo kandi abatoye muri twe ngo turi zingizi ngo rero ngo ubwo nitwebwe twashyizeho perezida nchatse naba nk'abana bato ngavuga ngo iyo perezida haragatsi ko gato gashyiraho perezida none iyo perezida sanswe ku butegetsi nawe muri ako gatsi ko gato gashyiraho perezida kensha bari reka mu buryo bworoshye perezida ashyiraho perezida uri ku butegetsi barashyizeho inzego yego inzego ashyiraho harimo nizamufasha kujya ku butegetsi nabikeneye kurinda ubutegetsi afite no kubusubirana igihe mu kubeshya mu nzira ziraho rero kuri guhari rwabanzwe muri Afrika numu perezida wiyamamaza ntatorwe yarasanzwe ari perezida ashaka kuba barambiranye uretse no kuba barambiranywa bari n'umunyantege nke kuko adashobora no kwiba uri ku butegetsi bikanga riri igihari gituma mba ndi kuvuga ibiyo abahakana ngo Tshisekedi ntiyatowe ku ruhande rumwe bashobora kuba bazi amayiregularite yabaye mu matora bazi ngo yatwibye aha byagenze gutya kandi koko by'ukuri ariko nje mu mboni zanjye nemera ko Tshisekedi yatowe nkurikije uburyo yiyamamaje ntabwo mvuga nkurikije uburyo yayoboye kuvuga ngo ibyo yagezeho amaretorike y'ibyo yavugaga magambo ye ariko kamajwi yatangajwe ashobora kuba ari menshi kurenza ayo yabonye nkanemera ibyo nkurikije kuvuga ngo abakandida yarahanganye nabo ni bande bo ibihe bibanziriza amatora byabagendekiye guterega Kongo sikitigeze natanga yabaye nk'uburusi itigeze itanga umwanya uhagije wo kwiyamamaza nibigiye kampanye zatangiriye n'igihe amatora yabereye njyewe nabifata gutyo nkasigara nza kujija ngo bizagenda gute ahubwo igisekeje sinzi imba babibonye apari yo kuvuga ngo Tshisekedi urugo rwa Moise Katumbi Chapwe rwagoswe ubu amwe mu makuru ahari no kuvugwa nuko ahubwo Tshisekedi yaba yakorewe kudeta sinzi nimba wigeze ubona ayo makuru guherejo nabishakishe mu bitangaza makuru bindi ariko se na makuru yo kwizera kuko kuba bivugwa ni kimwe ko ari byo kwizerwa ni ikindi icyo biriya biba bisobanuye iyo hatangiye guhwihwiswa ibintu nk'ibyo ukabona perezida ntari kugaragara ukabona ibintu byatangiye hari uruhurirane rw'ibintu byinshi byose biri ku rwego rwo hejuru ukabona Moise Katumbi iwe hagoswe mu buryo butunguranye umunsi agosweho niho hatangiye amakuru yifatwa rya perezida umuntu batangaza ko perezida yahirika perezida n'umuntu usanzwe ufite ubwo bushobozi nawe wasaga nkaho muwe na perezida batabanye neza perezida yamusunitse ndetse bigakomeza byatangiriye kwa Kabila bikomeza kwa Tshisekedi kuko haravugwa General Tangofor reka maze nkumvisha amajwi abantu banyurije ndanakubwira verification nagerageje gukora bon c'est confirmé de Moïse Tshisekedi président de la République sauf que bana fika njo ku leta Kinshasa bana arrêté déjà Tshisekedi na président en cour constitutionnel na président ya Sénat na président ya Assemblée nationale mboso biko déjà mikono ya ba armée bana fika coup d'état. Ben, c'est le coup d'état organisé par Gabriel Kumba Mistangofo. À ça, dans quelques heures, il y a un peu de temps pour proclamer comme président de la République. Uwo ni umuntu wa mbere muri Congo watubwiraga ko mu Kinyarwanda aravuga ati bafashe perezida Tshisekedi bafata perezida wa Sena bafata perezida perezida w'inteko na perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora urikumva ubu ngo bari mu biganza by'abasirikare umvundi wa kabiri qui vient de se passer à Kinshasa par Kumba Tangofor, le général là Tangofor. Uyu general Tangofor ku bantu bakurikira umupira uri kumva ko n'uyu nuko igitandukanye n'ururimi yasubiramo message isa niyo wa mbere ni umwe mu bantu b'abanyamafaranga cyane muri Congo yari perezida w'ikipe yitwa Vita Club akaba umunyamafaranga cyane ariko cyane akaba n'umwe mu bantu bivugwa ko afite inkomoko muri Norkivu uri kumva kugira inkuru ku Norkivu bivuga ngo bya yatere isanzwe iteza ibibazo muri Congo
nahantu yagira ijambo byoroshye kirana nabari muri 23 byamworohera kurenza undi muri yose aha yakunze kubyihakana kugira ngo bitazaje bimushwanisha n'ubutegetsi hari yari bikaba ikibazo rero icyo nahise nkora nahise mbaza umwe mu banyamakuru bakorera hariya muri Kongo tamaze se kibi bintu ndi kubishaka mu bitangazamakuru nkabibura bimeze gutumva icyo yansubije kaka jimefi kwanza na vile vile ma informations uko na sikia kule apparemment uko na zunguka depuis jana mais ya rien hatuna info moya ça sont des gens qui veulent avenimer les réseaux sociaux il faut que fatana busana si y a un problème na kunapika kusignaler mais si y a pas ta kit Bon, c'est confirmé. Uyurunywe umaze kutamutse ravuga ati bishaka kwara bari gushyushya imboga nkoranyambaga. Ariko ati nihagira ikiba ndaza kukubwira. Ariko noneho. Umunyarwanda ati ntandi rivugira ubusa. Yego. Kuki aba bantu babiri batandukanye bagize icyo babivugaho? Nandubwe ari bo gusa urebe na Twitter z'abanyekongo bamwe biri kuvugwa cyane. Kandi ukisekedi mu minsi yashize byatangajwe ko buri hari umwe mu bantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kisekedi abanyarwanda mutitaho cyangwa bakurikirana ibibera muri Kongo mutitaho ni umuntu witwa General John Numbi wahunze igihugu yego uyu muntu ire no copain niba kubwira ngo amientime w'umuntu amientime wa perezida uheruka ku butegetsi Kabila Joseph Kabila bisobanuye ngo n'ururi muri ya mugabo bavuga ushatse wagira urutekerizamo Kabila ushatse warubonamo Kabila Kabila ninde imbere ya Tshisekedi numwe mu bantu bagize uruhare mu gushyira Tshisekedi ariko nyuma bananirwa guhuza ku rwego iyaza kuba umuntu utarafashe za kagati ngo yikorera urugo rwe rungana n'akarere agumana abantu bamurinda bari ibintu yateguye banza nawe yari kubamenase cyane bikavugwa kandi umuntu ugifite ijambo mu ngabo cyane cyane rega umubanya amafaranga buriya Kabila hari ikindi kintu cy'ubuhanga yakoze yageze gutya mu gihe cy'ubutegetsi bwe bwa nyuma iminsi ya nyuma ku butegetsi iminsi ya nyuma y'ubutegetsi agira gutya arema ikintu bita media d'opposition yego itangazamakuru riri mu rwanya rigira imbaraga hari televiziyo afite naza kubika neza izina abakire benshi muri Kongo baba bafite ibitangazamakuru byabo. Afite televiziyo yatangiye irwanya ubutegetsi bwa Kabila. Abantu batabonye ko ari ya Kabila. None irakomeza no kugira ubutegetsi bwa Kabila bwanduze bwa Tshisekedi ariko bari rwitahurwa ko ari ya Kabila. Urumva rero nuva ngo umuntu wateguye tele yagiye kuva ku butegetsi afite amakuru y'ibizakurikira byinshi uburyo ubona ko no kumurwanya Kabila atangiye kurwanywa na Tshisekedi yaratucitse ibyo byo kurwana icyo twita guerre silencieuse intambara urwana cyangwa se guerre froide bucece so ntabwo ari guerre froide baba barimo guterana amagambo ariko ni silencieuse kuko abari kurwana d'une façon indirecte biciye ku bandi bantu ku buryo utamenya yuko ari nawe so rero navuga ngo ni umuntu ushobora guhindura ibintu igihe icyo ari cyo cyose Kabila numwe mu mapiyo yo gutinya muri uriya mukino cyane iyo rero turi kureba abantu nka General Numbi ari ku ruhande Kabila rawo maize katumbi chapwe w'umukiru nabyigamba ugucisha makana cyurira Tshisekedi ko watari babandi bari abakene ngaze kugukirira ku butegetsi bekasanzwe ari umukire abo bantu bose bakaba ari kukopoza ndetse ubona ibimenyetso byo gushyira hamwe bitandukanye na mbere ukabona abandi bantu nka Martin Fayulu bafite popularite haba hari ingufu nyinshi mu kukurwanya ntabwo nirengagiza ko Felix Antoine Tshisekedi afite ingufu buriya perezida uri ku butegetsi abari umunyembaraga bataza nta mu perezida no mudatunga ingufu batakubeshya droit de signature bafite nk'umukuru w'igihugu imbaraga ahabwa na constitution inzego zitabarika ziba zishinzwe kumurinda kugeza no muturyanye umuntu perezida wa Amerika itango monomoroge urusiya kamwita monomoroge sibyo hari umunyamakuru witwa Modeste niwe ujyunyurira ngo perezida ni patono moroge iyo turi kumwe mu kiganiro akumvuze iyo ya Kabila yitwa Teresa Nkante Teresa Nkante ni televiziyo ikomeye muri Congo ariko ubukomere yabuhawe na Kabila noneho abantu batangira kuvuga ati ariko iyi televiziyo ntabwo babagira abantu bakritika perezida nyamara ni yande ni ya perezida ariko yarateguye ikibuga irakomeza ikomeza imbaraga yamaze kubona ikomeza n'umuntu uri kritika perezida uriho uyu munsi ariko ari yandi
aliya aliya kabira ibyo bintu none nashakaga kubivuga hiki numwotsa ubucumba ucumbira hariya watangiye ikiganiro we introduiza uvuga uti aizimbwirwa ruhame zizaba amahoro navuga ko ibi byonyine ni ibintu bishobora gutuma Tshisekedi yirinda kugaba ibitero ku Rwanda kabone naho yaba yabishakaga nkuko byavugwaga ko abishaka kugaba ibitero ku Rwanda akaba yabyirinda kubera iki ashobora kuvuga ngo ni wanje ntabwo kwizine interi nimeze neza none se mwuka agira imana mwe ndaza kugaba ibitero ningaba ibitero birangendekera gute uyu munsi ndagaba ibitero ku Rwanda rusanzwe rufite ingufu ese muzi kimwe mu bituma ingabo z'u Rwanda zitunga ingufu buriya hari kintu abantu batajya bitaho bita ngo discipline which is good nta progress shoka mu gisirikare hatarimo discipline ariko kimwe mu bintu bituma ingabo z'u Rwanda zikomera no kugumana exercise yego abantu bayoboye ingabo z'u Rwanda abasirikare b'u Rwanda wababwira ngo baruhutse ryari oya n'ubu hari umuntu twavuganaga mu kanya w'umusirikare ukomeye uri ahantu hamwe ku ikosi nuvuga ngo anytime umuntu bari kapiteni ukagira ngo wende yavuye ku ikosi rekada bagiri RDF ni bitari igira ikintu cy'refresh Oya vano ko refresha va kuri refresha muri 180 nakangahe bamwe muri bo bari ku Rwanda bageza mu 7 ku butegetsi hari nabatangiye imbere mu 7 186 bamugeza ku butegetsi 86 batangira gutekereza uko bagomba gutaha 90 baba ratangiye urugamba imyaka 4 ubwo umve ni imyaka 4 ivuyemo hagati yo kugeza mu 7 ku butegetsi no gutangira urugamba urugamba bararutangiye imyaka 4 bararusoje nyuma y'imyaka itagera kuri ne noneho bagiye muri Kongo kurwana sibyo intambara zingahe nyuma y'izo ntambara batangiye kujya mu mamisiyo mpuzamahanga kurwana Sudani bagiye muri Haiti abapolisi ngiyo mvuga igisirikare cy'u Rwanda singitandukanye n'abapolisi bagiye Centrafrica mu Rwanda benshi n'abasirikare kurenza bimwe mu bisirikare byinshi tutandukanye mini tuduhane ni bimuri kano kare Uriye abapolisi b'u Rwanda uzabaze nk'umuntu w'umusirikare uzaze nk'umuntu w'umusirikare umwaze uti ariko umwitozo wanyu ufate nk'umusirikare w'umu special force umwaze utundi abantu muri CTU y'igipolisi ubabona gute y'u Rwanda akubwira ati ni bakarisa hariya ntabwo ari abantu b'ugukinisha police y'u Rwanda iri militarize abo bantu rero basanzwe bakomeye kandi ayo makuru kisekedara yafite none aho niwe bicucumba bitutumba bimeze gutya nabwo ari igihe cyiza cyo kugaba igitero ku bantu nkabo no kuvuga ngo Rwanda ururwanye na Kongo uyu munota umwuka umeze gutya muri Kongo rwaba rufite imiryango myinshi yo gukomanga mudufashe kubwira uwo general Tango Foro niba koko yakoze iyo kudeta bakabwira Tango Foro bati wadufasha tugakora Tshisekedi none ubutegetsi ukabufata ko yaturasheho Tango Foro yababwira ati mbafashe nte ibyo bije bahita bambwira ati none se ko uri umusirikare mu gisirikare cya Kongo nge ndi kwivugira nk'umusivile ariko ibintu byashoboka mu buryo bw'igisirikare intwaro mufite zikomeye zibikwa hehe ayo makuru ntabwo Tango Foro yayoberwa noneho bashaka umugabo w'ingabo zanda akabwira ati noneho dore twere turi igihugu kidakize n'intwaro hari zo tudafite special force muri hafi nimushaka zira ntwaro muzifate nta muntu n'umwe murashe ariko urugamba rwa mbere rugiye gufata ahantu hari intwaro zose nibiki intambara burya yabiri hafi kugana ku musozo n'urugero nkwereka Tshisekedi rero nk'umuntu uzubwenge nibwira ko nawe ari ukubibara neza akavuga ngo ibihe si ibi byo kurwana n'u Rwanda yaturufu ikaburiramo cyangwa se narya jambo rikaburiramo tugiye ku ruhande rw'u Burundi bimwe byo ntabwo ibyavuzwe na Neva mbibona nk'ibintu byateza intambara y'amasazo byavamo guerre froide byavamo ambarigo economique byavamo ibibazo bya politique ariko simba ni ibintu byateza intambara y'amasazo so uko niko ive abibona ntabwo tuza gutinda n'abarundi baraza kutubwira turi kugira umugisha kw'ikiganiro turi gukora abarebwa ari abanyarwanda ari abanyekongo benshi badukurikira n'abarundi babasha kumva ibitekerezo oya by'umwihariko ngiye na shene yanjye ku kigero cya 12% kw'ijana abankurikira babi Burundi ku rwego hari rwose n'igitekerezo cyo kuzakora ikiganiro cyitwa page Burundi bashinga na hayo turabakunda muri ibitekerezo utubwire uko mubyumva mubona koko Burundi bavandimwe ko buri wese akunda igihugu cye intambara ku Rwanda no kwivuna umwanzi nk'uko nyene icyubahiro neva yabivuze biroroshye uretse ariko ni uretse no kuba byakoroha cyangwa byakomera nta nubwo nyibona ikwiriye
buriya Burundi n'u Rwanda tewo turi bamwe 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 kandi cyane ariko n'uko nateye imiterere yarwo ituma atari Rwanda rwonyine abanyekongo se bavuga ikinyarwanda ntituri bamwe abagande se bano hirya n'amateka Rwanda muri kano karere nico gihugu gifite ibihugu by'ibivandimwe byinshi isano zitanye n'abarundi ni nini abatanzania ni nini buriya uretse ko amateka ahinduka ibintu by'imipaka biba byaravanze ibintu uzibano abantu bingara muri Tanzania ukuntu ubu n'u Rwanda byari petekidore none se ukeka ko iyo Tanzania itahabu uyu munsi dukurikije imipaka ya kera amateka ya Ruganzu Ndori tuba tuyavuga ntabwo ariho se yarabundiye ntabwo ari ku butaka bwa Tanzania uyu munsi ese ukeka ko amateka kwereka ko abanyabugesera n'abarundi begeranye atari abantu kera bari begeranye cyane mu kubana kandi ubwo bwami imibani igakomeza kugera gisaka itaraba u Rwanda igahera iyo wareba no guhera kuvuga ngo ubwami buhera he ni abantu bamwe ntihazagire n'umunyapolitike ufata icyemezo cyo kuvuga ngo Burundi n'u Rwanda barwane muramenye bwana Reverien ndi kuri yo ni wowe rwose nanavuga ngo mbwiye nka SG w'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD nabonye ejo bundi rwose utera intambwe nziza yo kuvuga ngo ibibazo biri hagati y'u Burundi n'u Rwanda byaba byiza biganiriyeho hagati ya FPR na CNDD-FDD kurenza uko byaba mu gisirikare n'ibindi nge ndagushyigikiye umwe n'ubuvandimwe buganze uzaze wegere Gasamagera Welasi cyangwa n'abandi bayoboye FPR ku rwego rw'igihugu muganire none ubutumwa bugire kwa ba perezida ukuntu ibyo bintu byaba byiza cyane ariko aho ibintu byari bigeze ntabwo ari aho kurwana ibyo biveho kandi no kwa Tshisekedi ndakeka nyuma y'amatora Tshisekedi akwiriye no kureba akavuga atari ku bundi manda ya mbere yabaye kocokoco ngira abantu ko izarangira ese uko mbibona reka Tshisekedi nagomba gutekereza bavuga ngo ariko ubundi ibibazo byose biri muri Kongo ntabasha gukemura ko kubikemura bingoye ntabyigika kurindi ibi bintu byinshi akora avuga no buryo bwiza bwo kugira ngo escaping ibibazo abigereke kubandi uzi gituma mbona se nawe bishoboka yahindura akaganira n'abantu b'u Rwanda bakareba icyakorwa kandi bagiye banabisabwa kenshi n'abantu ariko wowe icyo ushaka kuvuga ubwiwe ni iki ko kubura k'umutekano hagati y'u Rwanda na Congo bihombye Tshisekedi atari cyo kintu yakitwaje yuko atabahaye amazi n'amashanyarazi ko atabahaye imbere kuko igihe cyose umuturage kina gusaba ntabwo ari umutekano gusa mu kiganza twize gukorana ku kwezi birimo navuga ngo iyo umuntu afite umuhaye ibintu runaka nibwo akenera guhabwa ibindi hari ibintu umuntu w'umukene atajya akenera hari ibintu umunyekongo adakeneye uyu munsi si byo ariko ibyo umunyarwanda akeneye twebwe hari perezida wacu avuga twumva ni sawa birahagije twari tubikeneye kuko dufite amahoro uriya rero ikintu mukeneye ntabwo mukeneye imbwirwaruhame amezi iryoshye Kagame ashaka kuvuga imbwirwaruhame amezi iryoshye ku banyarwanda bakumva ko batekanye kumva ni sawa we wavuga umusaruro w'ibihingwa kuri perezida wa Kongo ukawubwira umuturage wa Ituri cyangwa Bucuro buriya uzacunge speech za perezida Kagame izo muri 98 zarahindutse izo muri 2025 sibyo n'uyu munsi zirahinduka sibyo kuko uyu munsi niba u Rwanda rutekereza ubufatanye na Arsenal ubufatanye na Bayern Munich na PSG sibyo guteza imbere ubukerarugendo inama rutekereza kwakira igikombe cy'isi cyabakanyushijeho muri uyu mwaka nta nubwo speech avuga tuba ku mumashyi ntagereza ibintu byinshi bihambaye kuko ibyinshi yarabisetinze birahari ntekereza ko perezida wa Congo uretse Tshisekedi n'undi uzamusimbura cyangwa se n'uwamubanjirije bagiye kenshi bashaka pretexte nawe washaka uramutse uri we nzi mpamvu batabasha gukemura ibibazo ariko hari ikintu mbona tewe wenda tunagana ku musozo mbona Tshisekedi ni manda ya kabiri ari nayo ya nyuma hakurikijwe itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Congo noneho nabona icyo kintu nkahita ntekerezamo ko yagira inshingano yagira inshingano yo kuvuga ngo reka ntegurire ibintu inzira yoroshye uzansimbura ku butegetsi uzansimbura ku butegetsi reka mutegurire inzira kubera yuko njyewe ibintu nabibayemo nk'iturufu yo kongeza ku butegetsi ariko umuntu uzansimbura ku butegetsi reka muharurire kumuharurira ni gute ngiye kumusigira uburyo azahita abana n'ibihugu duturanye neza Tshisekedi akahita atangira inzira yo gutuma ibintu n'u Rwanda bigenda neza
akayitangira kubera ko nta yandi majwi akeneye kandi nimba ari umuntu uzagorwa no guhindura itegeko nshinga kwinosi ni Tshisekedi ntabwo azoroherwa no guhindura itegeko nshinga kandi nibwira ko no mu bintu azagerageza ibyo ntibirimo ibyo ndabibona biri very obvious niba agize amahirwe ibyo bya kudeta biri kuvugwa ntibibi tugira amahirwe koko ayo makuru yuko General Tango Foro yaramuhitanye abe arayo ku ruhande atari byo ayobora ino mandirangire ayiyoboye neza mu buryo butuma atarwana n'u Rwanda nkuko yari yatangiye babana neza agakomereza ku mubano mwiza afitanye n'u Burundi buriya na Uganda ntabwo babanye nabi cyane agakomereza n'izo SADC umuntu wa musimburu wari we wese yaza yadatangiye gusobanukirwa ikibazo kiri muri Congo yaza noneho no gutegura uburyo bwiza bwo kukirangiza byadatangiye koroha ibyo uvuga nibyo ndanabyemera ariko nanone iyo ubona hari ibyo utabasha gukora nyine nkuko nabikubwiye kugira ngo ukonvinsinga abaturage yuko ushoboye ugeze gushaka urwitwazo izo ni inama mu gihe uvuga uti byibuze yakabashe kubaha iby'ibanze biduma hari Congo yavanyaho yari runaka ikagira handa akagira handa yigeze atari yahabona rero bizakomeza kugorana umugani wawe reka tubitegereze reka tugushimire wowe wakurikiye nkuye mu rugero ibe official reka kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza no kunogerwa n'ibyo urimo byose ibiganiro byacu bizakomeza ku ngingo zitandukanye hagendewe ku byifuzo n'ibitekerezo byanyu murakoze.